Reka nanone twongere tubahe ikaze mwebwe muduhozaho amaso umunsi ku munsi kandi tubifurize amagara mazima. Ibyo mukora byose Imana ibihe umugisha kandi umugisha utagabanyije. Uwo mugisha uturuka ku Mana nyiri biremwa nyiri bihe byose niwo tubifurije hano ku mbuga zacu mukunda muri beshi mwese mugire amahoro y'Imana. Nanone munyemerere tubagezeho iyi nkuru y'akababaro iri kuvugwa hano mu Rwanda ku bitangazamakuru bitandukanye, aho muri rino joro ryakeye imvura itagira uko ingana yaguye mu bice bitandukanye by'u Rwanda. Ariko uyu mwanya tukaba tugiye kubereka ibice twari duherereyemo mu burengerazuba bw'u Rwanda, mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Nyundo, by'umwihariko umurenge wa Rugerero. Bino bice bikaba ari bice byazahajwe cyane n'iyi mvura, nk'uko muri kugenda mubireba kuri aya mashusho twafashe. Nk'iyi nzu ahangaha murabona ko yamaze kurengerwa, uko muyibona hariya hari ahantu nyine hatuye abantu kandi hatekanye nta kibazo. Ibikoresho byabo byangiritse nk'uko mubibona kuri aya mashusho turiho tugenda tubereka. Ni ukuvuga ngo mbese ni ibintu byakomeye. Murabona ko amazu yaguye mu buryo bwose bushoboka. Iriya nzu bayikoreragamo iri no ku muhanda munini wa Kigali Rubavu, by'umwihariko dore n'ubu n'aka kanya uko muri kubibona inzu ziracyagwa. Byakomeje rero kuba ikibazo mu baturage batuye muri kano gace, kuko iyi mvura imaze no guhitana abantu bageze ku 129, nk'uko umuvugizi wa guverinema y'u Rwanda Mukurarinda ari buze kubigarukaho muri iyi nkuru yacu. Ngira ngo muri kubibona mu by'ukuri abaturage bo bacitse ururondogoro, kandi ibikorwa byabo nyine murabona ko byamaze kwangirika mu buryo bwose bugaragara. Kugeza uyu mwanya iyi mvura ikaba yatangiye mu ma 3 z'ijoro, ndatekereza wenda biraterwa n'igice umuntu yaraherereyemo, ariko njyewe naturutse i Kigali 2:00 ifatira kuri Nyirangarama 3:00, naje nayo ndindagera mu karere ka Rubavu. Murabona ko mu by'ukuri uyu we hariya niwe, ariko ntacyo kiramira nyine. Murabona ko wamaze kuba umwuzure. Urebye aya mazi ari imbere ye ni ikintu giteye ubwoba kandi giteye n'agahinda gakomeye kubona nyine ibikorwa nk'ibi ngibi umuntu aba amaze kugeraho, iterambere aba afite, ariko nyine ibiza bikaza bikabihitana. Namwe murumva ko ari ikintu kitoroshye. Ikindi tutabura kubabwira nuko iyi mvura yazanye ubukana bukomeye cyane, iteza amasuri ari ku rwego ruri hejuru. Kugeza ubwo mu by'ukuri nk'uko nabibabwiye yatangiye isa naho bwari bwije. Abantu benshi murabizi mu gice cy'icyaro baba batangiye kugera mu byumba bararamwo. Benshi rero batunguwe no kubona ibi biza byatangiye kubasanga mu mazu barimo. Bakomeje rero kugerageza babashije ngo barebe byibura ko hari utwo bashobora kurokora mu bikoresho byabo bashobora kuzifashisha n'ikindi gihe, ariko nyine ni ibintu biba bitoroshye. Mu by'ukuri nababwira ko iyi mvura yaje itari umwihariko wa kano karere ka Rubavu gusa, no mu bindi bice by'igihugu cyacu yaguye ari nyinshi, ifite ubukana. Ngira ngo iyi ni yanzu twari tumaze kubereka ko yari imaze kugwa kano kanya. Bari batinye kuyijyamo, wenda turaza no kubereka amashusho yayo mu kanya, ariko ibi ni ibikoresho byo mu nzu. Murabona ko iyi ari matera barimo bakuramo, kuko buri ikimara kugwa nibwo batangiye gusohoramo bimwe mu bikoresho byari birimo, kuko baraye hanze iryo joro ryose. Kugeza ubu ahangaha nahaciye mu ma 7 n'igice z'ijoro. Abaturage bari hano tubona ko bataragera hanze, ariko aya masaha nababwiza ukuri ko kuva mu ma 8 nk'uko benshi bagiye babivuga aribwo benshi batangiye kujya hanze, kuko babonaga nyine amazi yabateye. Nk'uko nabibabwiye hari n'abagiye basiga ubuzima. Ni ku muhanda munini wa Kigali Rubavu, kano gace turimo abazi ku Nyundo niho duherereye, hagati hafi n'umurenge wa Rugerero. Murabona ko abaturage
mu by'ukuri dore murabibona ahangaha hose ibi ni ibice bakoreragamo yari amabaraza y'amazu yabo, murabona ibikorwa byasenyutse ku rwego ruteye ubwoba n'agahinda. Ikindi bavuga ko uyu mugezi wa Sebeya ari umwe mu migezi yohereje aya mazi menshi, kuko amazi yaturutse mu bice bitandukanye ageze muri uyu mugezi wa Sebeya, noneho ibintu bihinduka bibi. Umugezi ufata ayo ushoboye, andi arenga umugezi atangira kwinjira rero mu ngo z'abaturage. Nk'uko mubibona abaturage bagerageza gusohoramo utwangushye, mbese ni ibintu biteye ubwoba. Twavuga ko kandi biranababaje. Nababwiye ko ari kuri uyu muhanda nyine murabona imodoka zitwara abantu n'ibintu ziratambuka, ariko tunababwire ko hari imihanda nyine yagiye yangirika, nabyo muraza kugenda mubibona. Muri make ibikorwa remezo byangiritse kandi byinshi, ariko n'ubuzima bw'abantu nyine nk'uko nabibabwiye nabwo bwahasigaye, kuko hari abantu benshi bamaze kwitaba Imana nk'uko umuvugizi wa guverinoma ari buze kubigarukaho. Murabona aya mashusho, abenshi bari ku mihanda babashe kurokora utuntu twabo duke bishoboka. Amamodoka araparitse aho ngaho kuko urujya n'uruza rwagabanutse kubera umuhanda uko umuhanda umeze wangiritse mu buryo bwose bushoboka. Ibikorwa remezo byinshi byangiritse, ndetse kugeza ubu ngubu nababwira ko nko kuri uyu muhanda nk'abazi muri santere ya Mahoko, iki ni igice cyaho turimwo, ngira ngo murabona ko umuhanda wabaye nk'agafunganwa, ariko ubundi suku uyu muhanda wari umeze. Byakugora kumva ko imodoka ebyiri zishobora kubisikana, biragoye, ntabwo imodoka ebyiri zishobora kubisikana muri uyu muhanda, kuko amazi yasenye umuhanda ku buryo bugaragara kandi bunateye agahinda. N'imvura mu by'ukuri yazanye umurindi n'ubukana bukomeye, yibasira kino gice kimwe n'ahandi ariko mu Rwanda. Nk'uko twakomeje kugenda tubyumva, ibi biza byabaye byinshi pe kandi byasenye henshi. Murabona nk'ubu dore wa muhanda nababwiraga, murabona ko hano rwose wagira ngo ni nk'imashini yaje irawuterura, ariko siko bimeze, nta mazi yabikoze. Inzego z'umutekano nazo zaharaye muri make aho zamaze kumenyera bino biza, kugira ngo zibashe gufasha abagenda mu buryo bw'ibinyabiziga n'abagenda n'amaguru babashe kugira uburyo batambuka. Murabona ko umuhanda wose na bugingo n'ubu wuzuye amazi kandi menshi cyane. Uyu ni umuhanda uzamuka n'ubundi werekeza muri santere ya Mahoko uturutse mu mujyi wa Rubavu. Ubu ni ikindi gice twari twerekejemo ngo turebe uko bino bice byose bimeze. Ngira ngo umuntu muragenda mureba ku mihanda abikoreye ibikoresho byabo, abandi bararunguruka, ntiwamenya ngo barimo kureba ibice, ariko n'amazi yateye abantu. Murabona nk'aba baturage bari hano, abantu bose bacitse ururondogoro mu by'ukuri, kandi koko ni ikintu kibabaje, ni ikintu ndetse giteye ubwoba, giteye ndetse n'agahinda. Abantu bihebye, abantu babuze ababo, abantu babuze ibintu byabo, abantu babuze ayo bacira nayo bareka. Ngira ngo murabona ibintu byose babisohoye, bashyize hanze. Utu twabashije ariko kugaragara, kuko hari byinshi mu by'ukuri bitigeze bigaragara. Cyane cyane ko iyi mvura nk'uko nabibabwiye yatunguye abantu benshi. Murabizi ko igice cy'icyaro hariho n'igihe nyine niteganyagihe rishobora kubabwira ati ibintu bimeze gutya, ariko bakavuga ati se abantu n'Imana, ariko mu by'ukuri ni ibintu nyine bibabaje. Murabona imodoka ziremereye bagiye bazishyira ku ruhande abashinzwe umutekano, kugira ngo byibura barebe ko abantu babasha gutekana, abantu babasha gushyira umutima mu nda. Nanabibutsa ko inzego z'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu hafi ya zose, minisiteri zose zifite mu nshingano abaturage n'ibikorwa remezo, yewe n'ingabo na polisi. Ngira ngo muri kubibona, uyu ni umuyobozi mukuru wa polisi y'igihugu cy'u Rwanda, ariho aratambuka areba ibikorwa uko byangiritse ku rwego ruteye ubwoba. Bazanye ndetse n'abayobozi benshi baturutse mu mujyi wa Kigali, by'umwihariko inzego nkuru z'igihugu ziba ziri aka gace. Rero noneho tugezeho ikidasanzwe, nuko hano habaga ikiraro. Iki kiraro cyacitse, aya mazi noneho bituma
yabaye menshi aca kino kiraro mu gice cyo haruguru nko haruguru y'izo nzu hari amazi azinyura haruguru agatunguka hirya none hakongera agahura n'aya ngaya muri kureba hano imbere kuri screen yanyu. Bivuze iki? Bivuze ngo aba baturage babaye nk'abari mu karwa hagati. Ngira ngo uri kubona uriya mugabo turi kuvugana uri hakurya hariya ari gukoresha ururimi rw'amarenga, ni ukuvuga ngo we ari kwerekana ibyinshi. Ngira ngo abo bazi ururimi rw'amarenga muri kubibona cyangwa se muri no kubyumva. By'umwihariko yarariho avugana n'umunyamakuru Yohana Umubatiza mu makuru yo muri quartier no kubitangaza makuru bitandukanye, niwe bavuganaga. Ariho arerekana rero byinshi ndetse n'ibibazo bafite muri kariya gace barimo. Kara gace kabaye nk'akarwa kasigaye hagati, kuko amazi arabanyura hirya akabanyura no hino, mbese yakoze icyo twakita umuzenguruko, basigaramo hagati kuva iryo joro. Ndetse amakuru twanumvise ariko tudafitiye gihamya nuko hari abantu babiri bamaze kwitaba Imana bari hariya. Tugeze rero mu bikorwa nanone by'ubucuruzi, aba n'abacuruzi bari kwanika imiceri yabo n'amasukari byahuye n'irisanganya. Mu by'ukuri iyi ni isukari nk'uko mubibona, amazi yinjiyemo, amasabune, murabona ko ibintu byinshi byangiritse, murabona ko ibintu byinshi byangiritse pe byangiritse. Umuceri baragerageza kuwoza ngo barebe ko hari icyo byatanga, amasukari baragerageza kwanika ngo barebe ko hari icyo byatanga, amasabune ibaze ninde uzamugurira nk'ibi. Mu by'ukuri ni ibintu biteye ubwoba cyane. Dore urabona ko umuceri bari kuwoza, ibi byose nibyo ngo bagerageje kubyoza, ariko shwe ibintu rwose byabaye bibi cyane. Imvura yaguye muri iri joro yari imvura y'akataraboneka, yari imvura iteye ubwoba kuri benshi, yari imvura isize amateka ku banyarubavu, by'umwihariko n'abari mu bice bitandukanye aho yabashije kugera twe tutabashije kugera. Ngira ngo muri kubibona ibikorwa by'abaturage byangiritse. Aha ntiwamenya ko ari ahantu hatuyemo n'abantu. Muri kubibona ko bagerageje amasabune, banitse isabune ni mu ikarito, azayigurisha gute? Ni ibintu bibabaje, ni ibintu biteye agahinda, ariko kandi uko byamera kose ibiza nyine ni ibiza. Yewe nta wabigisha impaka, gusa hari uburyo bwo kubyirinda. Akaba ari nayo mpamvu inzego nkuru z'igihugu cyacu zose zegereye abaturage b'akarere ka Rubavu kugira ngo babahumurize, babafate mu mugongo nyuma y'ibi bikorwa byabo, kandi ibikorwa biteza imbere igihugu biba byangiritse ku rwego rungana gutya. Babegere ngo babafate mu mugongo kandi babereke ko bari kumwe. Burya ubuyobozi bwiza n'ubwegera abaturage. Murabona ko imbere y'imiryango y'abantu ibintu byose byabaye fighter, byabaye ibintu bidasanzwe kandi bikomeye, binababaje, biteye agahinda n'intimba. Ifu z'ubuzibizi byose, ibintu byose byangiritse muri kubibona. Uduhanda twangiritse, mbese ntabwo ari byo kuvugwa, ni ibintu biteye ubwoba n'agahinda gakomeye. Nk'uko mubibona rero nabibabwiye, inzego ari ubuyobozi bw'akarere, ubuyobozi bw'intara, ubuyobozi mu nzego muri minisiteri bose, ndetse n'inzego z'umutekano bose baje gufata abaturage mu mugongo. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ari Mukurarinda n'abayobozi bose mu nzego nkuru z'igihugu cyacu bose baje hano mu karere ka Rubavu gufasha abaturage kandi ngo babahumurize. Ni nayo mpamvu ngira ngo uyu mwanya twumve neza ijambo ari Mukurarinda nyuma yo kubona bino bikorwa bitandukanye kandi biteye agahinda, binababaje cyane, byatumye n'inzego z'igihugu cyacu nk'uko nabivuze zihaguruka zikaza kuganira ku buryo bafata mu mugongo abaturage. Ikaba ariyo mpamvu tugira ngo twumve ari Mukurarinda ibyo yatangarije itangazamakuru. Nibyo ibiza byabaye, ariko nk'uko bivuze ahanini ni mu majyaruguru no mu ntara y'Uburengerazuba. Ngira ngo ahangaha turi ubu tuvugana hamaze kwitaba Imana abantu bagera ku 129. Nk'uko mubibona amazu yasenyutse, inkangu zacitse, hari abakomeretse, ariko iyo mibare iraza kugenda imenyekana nyuma, kuko
mu byemezo bimaze gufatwa nuko abayobozi b'ibanze bafatanyije n'abayobozi ku rwego rw'akarere bagiye kunyura ahangaha mubona hose hari abantu kugira ngo bababwire babasabe kujya kuri site zitandukanye aho bari buze kurara, aho basanga babiteguye kugira ngo babakire baze no kugira ifunguro bafata. Turifuza yuko mbere ya saa 12 nta muntu uba ugicaracara ahangaha mubona hari amazu yasenyutse, kuko nk'uko mubonye imvura irahise mu kanya ishobora kugwa ugasanga hagize n'undi muntu ugiriramo ibibazo. Ku rundi ruhande abaturage bashobora gutinya bavuga bati hari utuntu twacu twarokoye turadusigamo. Inama yemeje yuko hari abashinzwe irondo n'abashinzwe umutekano bahasigara bacunga ibisigaye, ababasha kujyana utuntu dukeya bakatujyana. Kandi nk'uko nabivuze hari abitabye Imana, bamwe banashyinguwe, abandi turasaba yuko bashobora kubashyingura babashyingura, kandi ibi byose leta ikabibafashamo. Ikindi nuko abakomeretse nabwo basabwe guhita bajya kwa muganga aho bivuriza hafi yabo, kandi nta muntu ugomba kugira icyo abasaba, kugira icyo abishyuza. Ubwo rero mu byihutirwa nuko abantu ababasha kugenda n'amaguru bajya kuri izo site zitandukanye. Hari hano hepfo ku Nyamirambo, hari ahantu ku kiliziya cy'Abadivantisite bavuze, hari ahantu mu Rugerero, aho hose bagende bahajya kugira ngo nimugoroba nibura mu saa 12 hari komande yakozwe y'ibiribwa iza guturuka mu Kamira bakabazanira, noneho bikagenda bikomerezaho. Ntabwo turamenya umubare kubera yuko nk'uko bibona no kujyamo kugira ngo ujye kubara haracyari riske, hari aho wajya inzu ikakugwira. Ariko bavuze ko icyihutirwa nicyo cyemejwe, abaturage bajye kuri za site zitandukanye bari mumenyeshwe. Nibamara kuhagera nibwo bazakorera screening yaba y'abaturage yaba y'abitabye Imana, bakomeretse ndetse no kumenya ibyangiritse. Hano mu karere ka Rubavu gusa cyangwa no mu turere tundi? No mu turere tundi, kuko ibyemezo bimaze gufatwa biragenda bimenyeshwa abayobozi. Urabona mu kanya twari kumwe, ubu ngubu barakomeje bagiye ahandi habaye ibibazo muri za Rutsiro, nibagira Imana imihanda ntibabuze kugerayo, bagiye Ngororero, kuko akarere ka Rutsiro, Ngororero na Rubavu nibo banapfushije abantu benshi. Ubu tugiye kugerageza kuhajya hose bitewe naho imihanda iri butwemerere. Ubwo rero ibyemezo byafashwe barabibamenyesha, uretse ko si ngombwa yuko banabibamenyesha ari uko bahageze, itumanaho rirakora. Hanyuma hari abanyeshuri bigo by'amashuri y'amazi, ibikoresho biragenda, amashuri arahagarara, biragenda gute? Oya, bibaye ngombwa ko ishuri ryahagarara kugira ngo ishuri rigwire abana, ryahagarara. Niba ari risanwa rigasanwa, niba ari ugusukura gusa barasukura amashuri akomeze. Uretse yuko niyo na ngombwa, urabona ko mu kanya imvura yarigwe no mu kanya ishobora kugwa. Ubundi aho bateganyirijwe kujya kuba ni amasite bari buze gushyiraho amahema arimo araza aturutse hirya no hino, amamashini akora imihanda arimo araza aturutse hirya no hino. Bibaye ngombwa rero yuko amahema atahagera cyangwa se aba makeya, hari amasare bararamo, hari amashuri bararamo bibaye ngombwa. Ubwo ngubwo no gutegereza niba ibikoresho byagiye hagakorwa icyihutirwa. Icy'ingenzi ni ukuramira ubuzima bw'abantu. Ibikoresho byagiye, amazari nta wakomeretse, no mu cyumweru gitaha bakomeza bakiga bagahabwa ibindi bikoresho. Katugaruke kubishingura abitabye Imana. Ale naganiriye nabo, ariko hari abagaragaza ko nta mikoro make, ko bafite mikoro make, gushingura bibagoye, bategereje ko mubegera, bo batabyibwirije. Murimo murakorana gute? Amabwiriza nuko babwiriza abantu abashoboye gushyingura umuntu yamenyekanye, umuntu we amuzi, bashyingura. Nta mpamvu yo kuvuga ngo umuntu yitabye Imana uramujyanye kuri morgue hanyuma uzamugarure ukongera kumushyingura, kuko ibyo nanone ni ukongera ibiba bimugendaho, ibigenda ku murambo. Abatabishoboye nabo baraza kumenyekana nk'uko mbivuze, abayobozi bibanze, abayobozi b'akarere, ku murenge, ku rwego rw'umudugudu, guhera aho hasi hose bagiye kujya muri ibi bice byose byabayemo ibibazo kugira ngo bagende bamenya ibibazo bihari. Tuvuze yuko abantu bagomba kwegera amasite, kujya ku masite bijyanye. Ariko ushobora gusanga harimo abantu babana n'ubumuga, ushobora gusanga harimo abantu barwaye, ushobora gusanga harimo abantu bari mu zabukuru. Abo ngabo bemeje yuko hari buze kuza amakamyo, yaba ya gisirikare yaba ya polisi, akabatwara. Ariko ni ngombwa ko abafite uko bayigezayo baba bagiye, kugira ngo hasigare abakeya bakeneye ubwo bufasha, bamenye ubufasha bukenewe nuko buza gutangwa. Ni kimwe rero nabo ngabo bavuga bati nta bushobozi dufite bwo gushyingura, kuko nk'uko bivuze gushyingura bazayifashwamo na leta.
utabishoboye rero nta kintu bikigaragara ko nta kintu ashoboye n'ubundi baba basanzwe bazwi abatishoboye ibyo ngibyo leta izabigiramo uruhare. Imvura nyinshi iracyari kugwa kandi hari inzu z'amanegeka zikiri aha ngaha kandi iracyari nyinshi muri iyi Gicurasi. Abaturage murababwira iki kugira ngo tutongera kwisanga muri ibi bintu? Abaturage bo bigomba gusobanuka, bagomba kumva inama bahabwa n'ubuyobozi. Niba bagusabye kuva ahantu kuko inzu yawe iri mu manegeka, niba bagusabye kuva ahantu kuko inzu yawe yajegeye n'ubwo ubona itaragwa, ugomba kuhava. Nibyo ntago uhita ubona aho ujya kuba, wenda biragusaba kujya kuba nyine muri izo nkambi zirimo zitegurwa hirya no hino, ariko byanze bikunze ntabwo abantu bazaguma mu nkambi. Ni nk'uko uyu munsi tudashaka yuko mwabibonye turi hepfo kuri koleji Nyemeramihigo, abantu bari bicaye hanze n'utumatora n'umutaka n'agatebe, ntabwo dushaka ko baza kurara hanze. Gukora ibyihutirwa nuko bajya ahantu hamwe bakabasha kugira aho baryama, bakabasha kugira icyo barya, bakabasha kubona amazi, hari n'umuriro. Noneho ibikurikira bizabarwa nk'uko twabivuze, buri wese azagire icyo ahabwa, ariko icy'ingenzi ari ukubanza kuramira ubuzima bw'abantu no kwirinda ko imvura ishobora gukomeza kugwa nk'uko bivuze, ishobora kugwa ukwezi kose yagira ibindi bazitera. Ikibazo cy'amatsiko hasi ubwa mbere umugezi ukunze guhitana ubuzima bw'abantu mu bihe bitandukanye, uburyo bwo gutangira amazi ariko nabyo bikaba by'ubusa. Mubona ko hakenewe igisubizo kirambye no kwimura abatuye aho kugira ngo bajye bahora bapfa. Igisubizo kirambye ni ngombwa. Ibi ni ibintu bikunda kuba, navuga rimwe nka buri myaka 5-10 amazi akaza agatwara byose. Ariko ku rundi ruhande ntabwo ugomba kwibagiza nanone n'amikoro y'igihugu, ntabwo wakwimurira abantu icyarimwe. N'ubu ngubu abimutse ni ibintu bishobora kuzafata akanya kugira ngo babone aho babashumbusha nk'aba basenyewe. Ntabwo wakumva yuko bakongera kuza kubaka hano. Ubwo rero ikibazo kirazwi, ariko bijyana n'amikoro y'igihugu uko bizagenda bishoboka, abantu bazagenda bavanwa ahari amanegeka nk'uko bikorwa ahandi hose mu gihugu. Ntabwo ari hano gusa, mu mujyi wa Kigali birakorwa n'ahandi hose, abari mu manegeka bavanwamo, ariko biterwa n'uko amikoro y'igihugu agenda aboneka. Hari abandi baturage amazi yasizemo hagati ari guca hirya no hino, bo haragiye gukorwa iki kugira ngo nabo babashe kuhava hano inyuma gato? Ntabwo ari babashe kuhava, bagomba kuhava. Nibyo mu kanya nababwiraga yuko abayobozi b'ibanze bo guhera ku buyobozi bw'ibanze kugeza ku buyobozi bw'akarere bagiye gufatanya n'inzego z'umutekano, bakanyura muri izi site zose zagize ibibazo. Abantu bari mu mazu nk'ayo ngayo uvuze bakavamo bakajya kuri site, ntabwo bagomba kugumamo, kuko niba ari hagati y'amazi, imvura igwira ijoro yaza igahuhura ibisigaye. Ibikorwa by'ubutabazi birakomeza gute? Ibikorwa by'ubutabazi ni ugukomeza mu kureba muri izo site. Hari n'abari kureba ahagiye harinda itaka, inkangu zacitse, kugira ngo ni uko nguko n'imirambo ikomeza kugenda iboneka. Byo birakomeza ukwabyo, ariko nyuma y'inama ibaye ya komite tekinike yagira ngo ifate ibyemezo byihutirwa, bo bemeje yuko abo baturage bari ahantu hari ibibazo bagomba kuvamo byanze bikunze. Miliyari 21 z'amafaranga y'u Rwanda, miliyari 21 z'amafaranga y'u Rwanda zashowe mu mushinga wo kubungabunga icyobo cy'umugezi wa Sebeya. Twari dufite icyizere tubona ko bizarangira kuko mu kwezi kwa gatandatu nibwo umushinga wari busozwe ku mugaragaro, biranze. Harakurikiraho iki mwebwe nk'uko mubona n'uburyo iryo shoramari mwarishoye risa nk'aho abaturage baritakarije icyizere bavuga ko ntacyo bitanze? Ntacyo bitanze, ariko ntago wabishyira kuri guverinoma. Ikiza ni ikiza, ntacyo wagikoraho. Nk'uko mugenzi wawe mu kanya bibazaga, ubu ni ugufata izindi ngamba. Ese barimura abantu ntibazongere kubatura, ubushobozi burabyemera? Ubundi byakabaye byiza uvuze uti umugezi wa Sebeya muri metero zingahe ntazagera abantu bongera kuhatura. Ibyo ngibyo ni ibyemezo bishobora gufatwa, ariko kubishyira mu bikorwa nabyo ni ibintu bifata igihe. Ntabwo wavuga ngo rero ni igihombo ariko tutiteje. Ikirere ntawe ukiyobora, nta wari uteganyije ko ibi ngibi bizaba. Byashoboraga no kurangira bakabitaha bugacya imvura ikagwa nk'uko yaguye. Ubwo igisigaye ni gukora izindi nyigo no gufata ibyemezo, kureba abegereye umugezi niba koko bagomba kuhaguma cyangwa bakahava. Mukurikije imibare bararengeje abantu 20 bamaze kwitaba Imana, ariko mukurikije n'amakuru murimo mugenda mwakira, hari ubwoba ko bashobora kwiyongera? Bashobora kwiyongera kubera ko urabona imvura yaguye nijoro. Imvura yaguye nijoro ntabwo ari kimwe no ku manywa. Nk'ubu ngubu igize gutya igahura ikagwa twahunga.
nibura tukajya hirengeye. Ninjoro iraza ikagusanga mu nzu, ninjoro inkangu ziracika zikagenda, ninjoro urasohoka amazi akakubita utaruzi uko hari. Ubwo rero abantu barakomeza bashakishe, wenda ntibyakwiyongera cyane nk'imibare tumaze kubona, ariko ntago byantangaza kugera nimugoroba niba umunsi tubwije 29 hiyongereho abandi 10-15, kuko ni ugukomeza gushakisha. Hanyuma ni hamara no gukora screening ngo twabivuze abantu bageze mu nkambi, bazajya batubwira ababo babuze, hari nabo wenda tutazabona. Niba duhagaze hano umugezi wa Sebe ugenda ukagwa mu Kivu, nta kitubwira ko hari nta mirambo iri mu Kivu, ariko buriya bizasobanuka neza abantu bamaze no kujya hamwe batangiye gutanga amakuru bavuga ati turabona uwacu uyu nguyu tutamubona. Murakoze namwe.